Yo kuri bashiti zacu turabakunda cyane, ndabashimira mwese mwakoze subscribe, share na comment, mane ho mugisha. Hanyuma ndagira ngo mbibutse ko tariki 11 z'ukwezi kwa 8 2024 muhango wirahira rya nyakubahwa president wa Republika y'u Rwanda Paul Kagame. Iyo tariki rero ngira ngo mwese muhawe ubutumire, cyane cyane kuba turi mu gihe wa Kigali, aho umujyi wa Kigali wahaye ubutumire abaturage b'u Rwanda, kabwe ati nukuza mwese mwitabiriye kandi muzindutse mu cyakare saa 12 kugera saa 3 imiryango izaba ikinguye. Ni karibu muhawe ikaze muri stade Amahoro. Ni umuhango rero watumiwemo abayobozi bagiye batandukanye n'abaperezida baturutse mu bihugu bigiye bitandukanye, aho kuri ubu ngubu tugiye kurebera hamwe abaperezida barishwa neza ko bazaba bahari, cyangwa se abo tumaze kumenya ko bazaba bitabiriye uwo muhango. Harabanza hakaza perezida wa Madagascar. Perezida wa Madagascar ntabwo ashobora kubura, azaba hari uwo bita Andry Rajoelina. Uyu ni perezida w'igihugu bira uyu muhango w'irahira rya perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Uyu Andry Rajoelina yatangaje ko azaba hari muri uwo muhango wo kurahira kwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Undi rero uzabasha kuboneka ni perezida w'igihugu cya Seshazi witwa Wavelina Lakalawane. Izina rigoye cyane bitewe n'uko wenda n'ibirimi byo mu gihugu runaka twe tutazi. Ni kandi na perezida wa Tanzania, uyu nguyu we muramuzi, perezida wa Tanzania. Perezida wa Tanzania nawe azaba hari muri uyu muhango w'irahira rya perezida wa Repubulika y'u Rwanda, akaba ari Samira Suluhu Hassani. Mudamu mungira mwese muramuzi, perezida wa Tanzania nawe zitabira muri uyu muhango w'irahira rya perezida wa Repubulika y'u Rwanda ku itariki 11 z'ukwezi kwa 8 2024. Undi mu perezida wundi uzaba uhari rero ni perezida w'igihugu cya Kenya, ariwe witwa William Ruto. William Ruto nawe ngo azaba hari muri uwo muhango. Ikindi kandi rero ni uko umuhungu wa perezida wa Uganda witwa Muhoozi Kainerugaba nawe azaba yitabiriye uyu muhango, aho benshi mu banyarwanda basabye cyangwa se babashe gusaba uyu muhungu wa perezida wa Uganda ko nawe ashobora kuzana na papa we, cyangwa se perezida wa Uganda nawe akazaba ahari muri uwo muhango, na cyane ko ngo abanyarwanda bamukumbuye cyane. Uyu muhungu rero nta kintu yigeze asubiza nimba azamubwira nawe akaza, ariko ikigaragara cyo ni uko nimba umuhungu we Muhoozi Kainerugaba azaba hari, bishoboke ko na perezida Yoweri Kaguta Museveni nawe azaba hari wo muri kiriya gihugu cya Uganda yitabiriye uyu muhango w'irahira rya perezida w'u Rwanda. Biravugwa ko kandi perezida wa Uganda nawe ashobora kuba nyine azaba hari muri uyu muhango. Ni ngombwa Kaina aba yataje bwo wenda umuhungu we yaza, ariko byange bikunde Muhoozi Kainerugaba we azaba ahari muri uyu muhango. Undi mu perezida rero ni mu perezida w'igihugu cya Mozambique. Igihugu cya Mozambique perezida wawo nawe azitabira uyu muhango. Uyu mu perezida akaba yitwa Inyusi Philippe, cyangwa se Philippe Inyusi, akaba azaba hari muri uyu muhango w'irahira rya perezida wacu. Undi mu perezida uzitabira nanone ni perezida wa Senegal. Perezida wa Senegal nawe ntabwo azaba hari nawe byanga byakunda. Hakaba kandi hari perezida w'igihugu cya Centrafrica. Perezida w'igihugu cya Centrafrica nawe ntabwo yabura, azaba hari. Ni ukuvuga ngo rero murabizi neza umubano uri hagati ya Centrafrica n'u Rwanda, na cyane ko u Rwanda usanga aribo bacungira umutekano uyu Touadera wo muri Centrafrica. Urumva rero umubano w'u Rwanda na Centrafrica ni uruzuye kabisa, bihagaze neza muri iyi minsi. Hanyuma hakaza n'undi perezida w'igihugu cya Congo Brazzaville. Congo Brazzaville uwo bita Denis Sassou Nguesso nawe azaba hari muri uyu muhango. Umuhango rero uzitabirwa ngira ngo n'abaperezida benshi b'ibihugu bya Afurika nk'uko mwabyumvishe. Hanyuma tukibaza tuti ese perezida w'u Burundi yaba azaboneka? Perezida w'u Burundi ntabwo turamenya neza, nyuma y'ifunga mipaka ryiwe, nyuma yo gufungira abanyarwanda imipaka, nimba azaza muri uyu muhango. Icyo cyo nicyo tutari twamenya. Ikindi nanone tutari twamenya, ntabwo turamenya neza niba perezida wa Congo Kinshasa
niba nawe azitabira uyu muhango kubera ko murabizi neza umubano w'ibihugu byombi ntago uhagaze neza. Aba perezida uko ari babiri rero ntago turamenya neza niba bazitabira uyu muhango. Ariko baramukitse baje byaba ari byiza. Ariko nanone ukibaza nk'irahira rya perezida wa Kongo igihe riba nta munyarwanda ngira ngo wagiye cyangwa se umuyobozi, nta muyobozi wigeze witabira uriya muhango. Ariko washobora guca agahigo wenda kaza byaba ari amahire, kandi niyo ataza ntabwo irahira ryahagarara ngo nuko ataje. Ntabwo rero twavuga ko wenda u Rwanda kuba rutaragiye muri Kongo ko na Kongo nayo idashobora kohereza umuntu cyangwa se Kiseketi Kirombo we akaba yaza. Ikindi tutari twamenye rero ni ubwami bwa Jorudani, ubwami bwa Jorudani nawe umwami sinzi niba azabasha kuboneka. Ariko byanga byakunda washobora kuboneka kubera ko umubano w'u Rwanda na Jordani ni ibihugu bibanye neza cyane, ndetse n'igihugu cya Katari nayo nabo bashobora kohereza umuyobozi wabo cyangwa se perezida cyangwa se umwami bose bakaza. Ikindi ni uko tutari twamenye yuko abayobozi b'ibihugu by'Uburayi, niba bazaza kubera ko usanga nyine kenshi bakunda gufata ibihugu bya Afurika nk'aho ari ibihugu biciriritse cyangwa se kuba kumva ko nyine batakwitabira uwo muhango. Ariko bibaye byiza baza, ariko ntabwo turamenya neza niba ibihugu by'Uburayi nimba bifite abayobozi cyangwa se abaperezida bazabasha kwitabira uyu muhango w'irahira rya perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Nk'uko mumaze kubyumva rero, abaperezida bazabasha kwitabira uyu muhango ni abaperezida benshi cyane. Hanyuma tukaba twibutsa neza ko twahawe ubutumire n'umujyi wa Kigali muri rusange, yatumiye abanyarwanda muri rusange, ariko cyane cyane ubutumire bwasaga n'ubureba abanyakigali. Abaperezida rero bazabasha kuba baboneka ku cyumweru tariki 11 z'ukwezi kwa 8/2024, twabavuzeho ariko noneho ngiye kubashyira mu rutonde neza uko bagiye bakurikirana muraza kubumva. Hari perezida wa Madagascar akaba ariwe Andry Rajoelina, hakaba perezida w'igihugu cya Seshazi akaba ariwe witwa Wavelina wa Karawani, hakaba na perezida wa Tanzania ari Samia Suluhu Hassani nawe ashobora kwitabira, hakaba na perezida wa Kenya William Ruto, hakaba n'umuhungu wa perezida wa Uganda ari Muhoozi Kainerugaba nawe ashobora kwitabira, hakaba na perezida wa Uganda nyirizina akaba ariwe Yoweri Kaguta Museveni nawe bari kuvuga ko ashobora kwitabira bitewe n'uko uburyo abanyarwanda bamukumbuye, hakaba na perezida wa Centrafrica Touadera, hakaba na perezida wa Mozambique. Ubu nawe murabizi ko igihugu cy'u Rwanda n'igihugu cya Mozambique ari ibihugu bibanye neza cyane, ariwe witwa Philippe Nyusi cyangwa se Nyusi Philippe nawe ashobora kuzitabira, hakaba na perezida wa Senegal. Abaperezida bose rero bazitabira nk'uko mwabumvise, n'abandi benshi cyane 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 benshi cyane, hakaba na perezida wa Jordani cyangwa se umwami wa Jordani nawe ashobora kuzaza, na perezida wa Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso. Rero aba bose mu by'ukuri byaba byiza baramutse baje muri uyu muhango, ariko nyamuneka abanyarwanda, abanyarwandakazi twese tugomba guhurira hariya kuri uriya munsi w'irahira rya perezida wa Repubulika y'u Rwanda, kandi tukazinduka ikindi tukagenda turi sumati twambaye neza twabukereye. Bizaba ari ibirori byiza cyane. Ariko nanone byaba byiza batubwiye nk'umuhanzi, wenda abahanzi nyine bazaririmba nyuma y'uyu muhango wirahira, cyangwa se niba wenda byarahaniyemo byararangiye, cyangwa se nimba bizakomeza nta kintu turamenya, ariko bibaye byiza baducishirizaho n'ibirori by'umuziki nyuma iyo kurahira bikaba ikirori cy'umunsi wose. Rero abakunzi bacu turabibutsa nyamuneka gukora subscribe, share na comment, kandi mwese mbifuje kugira umunsi mwiza n'ibihe byiza, turabakunda cyane. Guys, ni ukuvuga ngo umuhango wirahira ngira ngo bizabera muri Stade Amahoro, mwese muzitabire, ntihazagire ubura cyangwa akererwe, kuko bizaba ari ibintu byiza cyane. Ibyo mwahize ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukujya gutera igikumwe gusa cyangwa se gutora gusa, ahubwo muze twese duhure no muri Stade Amahoro, umuhango wirahira rya perezida w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame. Turabashimira cyane rero mwese, Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza. Ari kumwe nanjye Umutoni.
turabashimira cyane rero mwese, Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza. Mwari kumwe nanjye Umutoni.